rayon sport isaro ry'inyanza ndege baje n'ibintu bange n'ugutsinda yatwongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Reyo Yacu TV. Nkuko bisanzwe rero kuri Reyo Yacu TV tubageza amakuru menshi atandukanye abakomeza kugenda avugwa mu ikipe yacu ya Rayon Sport. Abakunzi ba Reyo Yacu TV bagiye batandukanye bakomeje kugenda batubwira ati Modric uzatubarize kubirebana n'umwambaro mushya w'ikipe ya Rayon Sport, ese bigeze he? Ibi rero turaza kugenda tubigaruka hano kuri Reyo Yacu TV, si byo gusa ariko turaza guca mu ikipe ya Rayon Sport ikomeza kugenda yitegura ikipe ya Kiyovu Sport ku itariki 11 z'ukwezi kwa 11 ku isaha ebyiri kuri Stade Jean de Kigali I Nyamirambo. Amagambo yatangiye kugenda aba menshi hagati y'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport ndetse n'abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport. Ni nako kandi abakinnyi imyiteguro ikomeza, turaza gukomeza kugenda turebera hamwe abakinnyi bahari biteguye gukina iyi match. Turakomeza kandi kugenda tunarebera hamwe n'andi makuru akomeza kugenda avugwa muri ikipe ya Rayon Sport, dore ko amakuru abari muri ikipe ya Rayon Sport abari menshi. Nk'uko mubizi rero, kuri uyu munsi rero muri kumwe na Modric, kuko mugenzi wanjye Poster ntabwo yabashe kuboneka, ariko mu biganiro biri imbere, mu biganiro bikurikira turaza kuba turi kumwe na mugenzi wanjye Poster. Reka duhere ku bitekerezo by'abakunzi ba Reyo Yacu TV, murabizi ko twabigize intego, turabanza tugaca mu bitekerezo by'abakunzi ba Reyo Yacu TV babakomeje kugenda batanga, ubundi tugeta tugaruka mu kiganiro cyacu. Uwitwa Nkurikiyinka ari ati nashake azabireke tunatsinda adahari, n'ubundi ntakunda ekipe ya Rayon Sport. Uwo ngo uwitwa Nkurikiyinka ari ubwo yakomezaga kugenda agaruka ku mukinnyi bita Blaise Nishimwe. Uyu Blaise Nishimwe ibye byakomeje kugenda biba agaterera nzamba, dore ko uyu Blaise rwose ibye abantu benshi bakomeje kugenda babyibazaho, bibaza bati ese uyu mukinnyi afite ikibazo cy'imvune ati cyangwa se n'ugukomeza kugenda bamukingira ikibaba, dore ko hakomeje kugenda havugwa yuko ikibazo gihari cyane cyane ari kirebana n'umushahara, nako ni kirebana n'amafaranga ya rukiritema, udore ko amafaranga ya rukiritema kuri uyu mukinnyi Blaise Nishimwe ngo ekipi ya Rayon Sport yaba itarayamuhaye yose, ariko nyine bigakomeza kugenda bivugwa ko ngo uyu Blaise yaba aragize ikibazo cy'imvune, aho abantu bakomeza kugenda bibaza bati ese uyu Blaise Nishimwe yavunikiye hehe. Uyu Nkurikiyinka ari kandi yakomeje kugenda atanga ibitekerezo agira ati kandi mukomeze gutya iyi ndirimbo muyivugiramo gutyo, nibyo sawa kabisa, ibi ubundi yadutinzaga nitwumve amakuru. Uwo nguwo rero akaba ari uwitwa Nkurikiye Inka. Undi wakomeje kugenda atanga igitekerezo n'uwitwa Gilbert Inshuti ati ariko Samuel na Mitima nibo bamenyeranye. Ahangaha rero yakomezaga kugenda agaruka ku kiganiro ku munsi w'ejo twakomeje kugenda tugarukaho ndi kumwe na mugenzi wanjye Poster, aho Poster yavugaga ati ku bwanjye rwose Samuel na Rwatubye Abdul niyo bakinnyi nakinisha mu mutima wa defense, mu gihe nakomezaga kugenda mvuga ni njyewe nakinisha Mitima na Samuel kubera ko niyo bakinnyi bamaze kumenyerana kandi nta makosa barakora. Ibyo turakomeza kugenda tubigaruka tunarebera hamwe ikipe ya Rayon Sport uburyo ikomeje kugenda yitwara muri shampiyona. Turebera hamwe ese undi defense yatsinzwe ibitego bingahe, defense ya Mitima na Samuel. Ibyo byose rero turakomeza kugenda tubigarukaho. Ahangaha twavugaga ku witwa umugabo wita muzungu nawe yari yatubwiye ati rwose Modric we na Poster rwose muzadupangire 11 bashobora kuzakina kuri Kiyovu Sport. Ahangaha rero mutima wa defense niho njyewe na mugenzi wanjye Poster tutabashe kumvikana, kuko Poster ati njyewe nashyira Rwatubye Abdul ndetse na Mitima Isaac na Kosori na Samuel, mu gihe namubwiraga njye nashyira Samuel na Mitima Isaac. Uwitwa Gilbert Inshuti ati ona nawe muvuga byumvikane ko Gilbert Inshuti rwose uwitwa ona nawe yamaze kurekura, si ibyo gusa ariko reka dukomeze kugenda duca mu bitekerezo by'abakunzi ba Reyo Yacu TV bagiye batandukanye. Uwitwa Celeste Nyampame ati ese ubwo muzaba abanyamwuga ryari? Iyo uvuze ngo Rwanda bose ni abareyo nta soni bigutera. Ati gusa mumenye ko fone yanjye icyo kinyagwa SMS cya gasenyi kitayica ati fone yanjye icyo kinyanga cya gasenyi ngiye gusa ubwo ngubwo niba utayikunda, niba koko iyo muri telefone yawe iyo gasenyi itageramo umuntu yakwibaza ese wagiye gufungura link ya Reyo Yacu TV ugera ahandikirwa comment nuko nyine ubwo amaze kumva n'ikiganiro cyose, ubwo ni gute wavuga ngo gasenyi ntago igera muri telefone yawe? Kandi ahangaha rwose uwo wamaze kwideklara wamaze kugaragaza deja n'uruhande uhagazeho. Ahangaha rero yakomeza kugenda agaruka ku biganiro cyangwa se ku kiganiro twakoze ku munsi w'ejo, aho twavugaga ku bakunzi ba Kiyovu Sport bamwe bakomeza kugenda bijujuta bavuga ati rwose MTN ikomeje kugenda idutenguha kubera ukuntu igenda iduha message za Rayon Sport ati mukomeze gushyigikira ekipi ya Rayon Sport. Ati turi gikundiro uwitwa Makani Abdul Hakim uyu nguyu ati brother
muba mwankomye kabisa mukomerezaho ndabemerani akimo ebana kabisa akimo wetwaraburanye sinzi ubwo ngubwo rwose ushatse ware bukonza kunyandikira tukongera tukavugana rwose yashize igihe tutabonana uwitwa Rafiki Alani ati ndabakurikiye cyane ibya Blaise muzabitubarize none sereyo yaba ihemba igatanga uduhimbaza muziki ikabura ayo guha Blaise ibi ngibi ni witwa uyu ni witwa Rafiki nibyo akomeza kugenda yibaza ati nako twumva ikintu Blaise ni ishimwe yabura amafaranga kandi mu equipe ya Sport tuzi ko nta kibazo cy'amafaranga gihari gusa nyine abandi bagakomeza kugenda bavuga bati icyatuma Blaise ashobora kuba wenda hakirimo ikibazo nuko Blaise n'ubundi agera gutya rimwe na rimwe agatakazi akigendera uwitwa Albert Rudasingwa ati nta mvune afite rwose ubwo yavugaga uwitwa Blaise nishimwe kandi uyu nguye yakomeje kugenda atubwira ati ariko mwatubwira ibya Blaise tudaciye ku ruhande koko uwo nguwo akaba ari uwitwa Albert Rudasingwa abandi bakomeje kugenda batanga ibitekerezo n'uwitwa Narada Talent 2019 ati urakaza neza Boyka abandi bati uyu nguyu n'uwitwa Shalibalo ati Modric ati Boyster ati Modric na Boyster mukomere akazi murashoboye ndekwe rekansubiremo iyi message ati Boyster na Modric mukore akazi murashoboye ndekwe yarakabye neza kimoto nta makuru ngo kimoto nta makuru muhaye hari ingingo wacu abanyamakuru iyo bamubajije impamvu amazi imikino yose adatsindwa agerayo abure ari ubuyobozi bwiza avuga ko ari ubuyobozi bwiza yaho nguwo ni itayadi ni wowe so ubutumwa bwawe twakomeje kugenda tubona arongera ati Imana izaturinde Perezida nka Yuvenali wa mukene ku mutima amagambo yavuze azagira n'ingaruka ku mupira wacu mu Rwanda aba Rayon Sport mu bicu bamukiye baryana uwo nguwo rero akaba ari uwitwa Shalibalo wakomeje kugenda atanga igitekerezo cye undi ati ni muzungu Noah ati sorry na wa wundi uba ushaka gutsinda leyo ubwo ngo yakomeza kugenda avuga uwitwa Juvenal Mvugiye undi arongera ati kandi igitekerezo match izaje iba saa 12 n'igice ati kuko iyo ari saa 12 abantu bava mu kazi saa 11 wakubitiraho byibura uko uba uri kuva mu kazi kugera kuri stade isaha niyo ihagije gusa iyi message yo ya MTN irasekeje ijya kuri bose uw'icyubahiro APR wa wundi uba ushaka gutsinda leyo gusa naba Aesto Kigali iyo basomye ngo shyigikira Rayon Sport mu gutwara igikombe cya shampiyona yugwire ni ko akomeje kugenda avuga ati rwose ati ahangaha yahise ashyira utuntu duseka cyane ati rwose ahangaha ho ebana kabisa ati Rayon Sport ibakomye uwitwa Uwize Jean Bosco ati reyo hejuru uwitwa Mushimirimana Joseph ati mukomere cyane basaza ni karibu wa Joseph niwe Kofi Nairobi uyu nguyu ubwo nyine ni Joseph akaba ari nawe Kofi wi Nairobi ahanga ko tandukanye rero byakomeza kugenda bingora ubwo nyine ubwo byumvikane ko namaze kumenya kugenda mbatandukanye witwa muzungu yongiye kandi ati Modric na Boyster nagira ngo nkwibutse ko biri ya Haji abikoze inshuro itari imwe kuko no kuri Espoir yarabikoze uwo ngo akaba ari uwitwa muzungu no bavuga ati rwose irapase umukino bita Iraguha Haji yahaye ndekwe Flex ati irapase si ubwambira abikoze ati muri uko no ku ikipe ya Espoir iri ya pase yagize gutya akayita undi nanone kandi muzungu nawe ni wakomeje kugenda avuga ati ya nabibonye message yawe undi yitwa Fabien Iyamuremye ati mwaramutse neza bavandimwe ikibazo cy'abantu dufite amakarita ko tutagabanye ikibazo cy'abantu dufite amakarita ko tutagabanyirizwa nkuko bari babidusezeranyije
ubwo ngubwo turakomeza kugenda tukubariza impamvu uwo ngo rero ati gusaya ibindi twari twabirebye reka tugaruke rero mu kiganiro cyacu dukomeza kugenda turebera hamwe n'andi makuru akomeza kugenda avugwa mu ikipe ya Rayon Sports hari abantu bakomeje kugenda batubaza ati se ikibazo cy'imyenda mu ikipe ya Rayon Sports gihagaze gute ahangaha rero icyo twabwira abakunzi bari yacu TV nuko imyenda y'ikipe ya Rayon Sports yamaze kugera mu Rwanda ndetse ngo yamaze gukorwa gusa nyine nkuko dukomeza kugenda tubibabwira ngo haracyarimo ikibazo cy'uko abafatanyabikorwa bamwe na bamwe bataramara kugera kuri iyo myenda cyangwa se bataremeranywa uburyo abafatanyabikorwa bazaba bamamaza ku myenda y'ikipe ya Rayon Sports akaba aricyo gikomeza kugenda gitinza ikipe ya Rayon Sports ngo n'umwambaro mwiza rero nkuko bikomeza kugenda bigarukwaho n'umuvugizi w'ikipe ya Rayon Sports Jean Paul Nkurunziza ati uyu mwambaro icyo twabwira nuko abakinnyi bazaba bafite amazina ku mugongo nkuko byari bisanzwe ubwo twizere ko rero abakunzi ba Rayon yacu TV ebana kabisa mu minsi iri imbere muraza kubona ikipe ya Rayon Sports iseruka mu mwambaro mushya kubera ko imyambaro yamaze kugera mu Rwanda byumvikane ko rero nta gushidikanya ko cyangwa se abantu bakomeza kugenda bibaza ati se ibintu birebana n'umwenda mushya mu ikipe ya Rayon Sports iyi myenda bari gukinisha ko tubona itabere ikipe ya Rayon Sports bimeze gute ubwo twizere ko aho ngaho mwamaze gusubizwa ikindi rero tukomeza kugenda tuvugaho ni ku mukino ugomba kuza ikipe ya Rayon Sports ni ikipe ya Kiyovu Sports ni ikipe ya Kiyovu Sports kuri uyu munsi iraza kubikina ni ikipe Rutsiro aho bari buze bakuru bakinira kuri stade Umuganda ni mu gihe kandi ikipe ya Kiyovu Sports izongera gukina ku itariki 11 ikina ni ikipe ya Rayon Sports ni ikipe ya Rayon Sports yakaniye cyane ni ikipe ya Rayon Sports yazamuye prime hirya no hino nawe mbona amagrupe agiye atandukanye abantu bakomeza kugenda bashyiraho prime itandukanye ndetse biri kuvuga ko hari nabantu ku giti cyabo bamaze kuvuga ati rwose iyi prime twe tuzayikuba atari ku ikipe ya Rayon Sports itsinda ikipe ya Kiyovu Sports ati rwose abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports bitegure ko igihe baramuka batsinze ikipe ya Kiyovu Sports ebana kabisa bazamara nk'amezi nk'atanu bameze neza bari kurya ku mafaranga ya prime bakoreye ku ikipe ya Kiyovu Sports nibikomeza kugenda bigaruka rero ko abantu bagiye batandukanye bamaze gushyiraho amafaranga rwose bavuga bati tugomba gutsinda ikipe ya Kiyovu Sports kugira ngo ikipe ya Rayon Sports ikomeze kugenda isonga ijya mbere atari ko ikiruta byose nuko yatsinda n'ubundi igakomeza kugenda ica agasuzuguro k'ikipe agasuzuguro k'uyu mugabo ngo ni Juvenal ari nibikomeza kugenda bigarukwaho rero muri iyi ekipe ya Rayon Sports ni ekipe ya Rayon Sports nkuko twakomeje kugenda tubivuga ni ekipe twavuga ko ifite defense ugiye kureba nyine abantu bari bakomeje kugenda batubaza ati cyane cyane ku mukinnyi bita Sam Dizeye ndetse na Mitima Isaac ati byo bihagaze gute n'abakinnyi bakinanye defense mu mikino igera kuri 4 navuga ko batsinzwe ibitego bigera kuri 3 yabatsinzwe ibitego 3 muri rusange ni ekipe ya Rayon Sports imaze gukina imikino 6 imaze gutsinda ibitego 12 imaze gutsindwa ibitego bigera kuri 3 byumvikane ko ni ekipe ya Rayon Sports kugeza kuri ubu ngubu izigamye ibitego 9 akaba ari ekipe ya Rayon Sports rero ibitego 3 byatsinzwe n'uwitwa Onana ibindi 2 bitsindwa n'uwitwa Junior Mucyo ikindi ibindi 2 bitsindwa na SNU abo akaba ari bo bafite ibitego byinshi mu gihe usanga abandi kwabande kwe bawusaruwe ba Porwere bambirizi abo bose bagiye bafite igitego kimwe byumvikane ko rero muri ekipe ya Rayon Sports nyine umuntu uwo ari we wese ashobora kugira gutya akagutsinda akaba ari ekipe imaze gukina imikino 6 ifite amanota 18 kuri 18 byumvikane ko nitsinda Kiyovu Sports izeti igira 21 kuri 21 kuyigarura igi ekipe ya Rayon Sports yatsinda ekipe ya Kiyovu Sports ya nyata ishyiramo intera y'amanota agera kuri intera y'amanota agera ku 8 kuko kuri ubu ngubu ikaba ifitemo intera y'amanota agera kuri 5 mu gihe kandi ikipe ya Kiyovu Sports yo yana amanota agera kuri 2 mu gihe kandi ikipe ya Kiyovu Sports yo igifitemo igifite umukino cyangwa se ikipe ya Rayon Sports igifite umukino w'ikirarane so icyo twabwira rero abakunzi ba Rayon yacu TV mureke kuduhamagarira mo tuba twabahaye nimero kugira ngo mukomeze kugenda mutanga ibitekerezo ariko ntago tuba twabahaye ngo muduhamagare mu kiganiro ubwo rero abantu bari kuduhamagara mu kiganiro mugerageze rwose mwisubireho kugira ngo ikiganiro cyacu kitangirika cyeye ku mubiri no ku mutima so reka kandi mbonero gushimira abakunzi ba Rayon yacu TV bagiye batandukanye bakomeza kugenda batanga ibitekerezo byabo yuko rwose ibitekerezo byanyu bikomeza kugenda bitwubaka uwitwa Kofi wakomeje kugenda avuga ati unsuhurize Boyster ro ya Boyster rero namusuhuje rwose ya ariko kandi reka tubwire abantu badaheruka gutanga ibitekerezo byabo barimo bitwa ba Joasi abitwa ba Nibizi mwese twizere ko umeze neza uwitwa Gad Inyamagabe nawe twizere ko umeze neza nabandi mugiye mutandukanye muri mu bice bitandukanye by'u Rwanda twizere ko mumeze neza ndetse n'abari
hanze y'Urwanda kuko imibare itwereka ko rwose mudukurikira muri benshi ka tubashimire rero iyi nkuko bisanzwe abari rero yacu TV ngemba di Modric amakuri ya Rayon Sports tuyabagezeho gatanu kuri gatanu ciao ciao urawa budukomezira urutiri ali yewe rukarwa mayeri yerekane mu kibuga Cedric Moses Laronzaro la harora ripe